Ngibyiwe niwe n'abayobozi biwe n'abamushinga intara mbere y'Imana ndacuna n'iki kirundi rero nawe agiye gukora agiye turahirira izo cyane agiye turahirira apfukamye afite imbere ya muntu ganze Fataka kamwe asasi ajago kura yawe n'umusagara bero deshire mu muji ira guhereza Nekana tabakare ndi nakasana areka ngeka zambo babiri Yesu ashimwe. Mwese muramubona. Jewe mushumba w'itorero Clem Ministries mu Rwanda. Apotre David Ngarura. Ndakubaza wewe buhungu Abel. Kubera umuhamagaro wawe ntagaha. Wemeye ko Imana mu itorero ubuzima bwawe bwose. Ndabyemeye. Ugiye kuba bishop. Cyangwa se umwepiskopi mu itorero Clem Ministries mu Rwanda. Uzogeza itorero ku majambere yaryo. Yego ndabyemeye. Uzumvira umushumba ugukuriye mu itorero n'amategeko agenga itorero n'andi mategeko yihariye abazumvirize neza ashobora amategeko akatumvira guturumba wewe ubunye tuvuga baguruka cyangwa igiti uzobyemera. Yego ndabyemeye. Uzagwanya inyigisho z'ibinyoma ubuhanuzi bw'ibinyoma amacakubiri ivangura ry'amoko mu itorero. Yego ndabyemeye. Uzabirwanya kabirwanya. Ari gihe abakarengana mu itorero gutukana kurwana inzara ubukene uzokomeza kuba umwizerwa ukorera Imana. Yego ndabyemeye. Wamurika gufata video ko ariyo nziza. Yewe Bishop Buhungu Abeli ndahiye rwose mu izina ry'Imana ishobora byose n'imbere ya Yesu Kristo n'umwuka wera n'imbere y'abahamya benshi ko nta gahato ko nzakorera Imana mu itorero Clem Ministries Imana izabimfashije.